murakoze ubundi ngo abantu icyo bibye n'icyo sarura abakinnyi n'amafederasiyo yarahari yabibwemo urwango nkuko rwabibwaga mu banyarwanda hose rero nicyo basaruye nibyo byabagishije kuri genocide ubu ngubu turashima leta dufite y'ubumwe n'ubwiyunge idushishikariza gukundana idushishikariza no kwanga amacakubiri tukagira gahunda ya ndi umunyarwanda rero niko bimeze mu mashyirahamwe tubamo mikino dukina nta rwango dufite niyo mpamvu rero muri iki gihe twiteze yuko biriya bitazasubira kubukunde ntabwo genocide yakorewe abatutsi muri 1994 1994 izasubira ubundi mikino ihuza abantu ubundi ishyirweho guhuza abantu ishyirweho gutuma abantu bishima ishyirweho gutuma abantu bahura bakaba bari kumwe kandi banezerewe rero ni nayo navuga ngo ni platform cyangwa ni ahantu heza ho gutangira ubutumwa bwo kunga abantu mugakina na mwese mukabana ni inzira nziza rero yo kunyuzamo urukundo n'amahoro ubutumwa n'amasanyiza ahantu kwigira ku mateka igihugu cyacu gifite tukareba aho yatugejeje ntabwo hari heza mu by'ukuri ahantu kuyigiraho tukareba ko twashyiramo imbaraga nkatwe urubyiruko n'abakiri bato baba bagusanyije jenoside gushyiramo imbaraga twabambaye ko bitazongera ukundi kuko aho byazigeje ntabwo hari heza icyo nababwira ni kubashishikariza kwitabira ibiganiro cyane kuko nanjye ari byo nigiyemo ahangaha nari nzi nk'abantu baba baravutse nyuma ya jenoside icyo nababwira bajye bitabira ibiganiro bumve icyateye ibyabaye byose kugira ngo nibajya no gushyiramo imbaraga kugira ngo utazongera ukundi bamenye n'aho bahera ese nka hariya mukinira ku bibuga hari ahantu hajya hagaragara nk'ingengabitekerezo cyangwa se ukabona umuntu hari umuntu wenda wagizweho ingaruka na jenoside ubona bicyafekita nko muri ibi bihe cyane cyane noneho turiho byo kwibuka kubera ko siporo twebwe siporo ntabwo wenda mbere y'intambara byari birimo twebwe ntabwo birimo cyane nta n'umuntu ndabyumva ahubwo wenda mu gihe cyo kwibuka bagiye babura imiryango mu gihe cya jenoside hari igihe usanga wenda bishobora icyo gihe cyo kwibuka iyo kigeze bishobora kumwafekita icyo dukora wenda dushobora kumuganiriza tukamufata mu mugongo kugira ngo nyine tumufashe nk'umuntu tuba duhorana buri munsi ariko muri siporo twebwe aho turi muri basiketi ntabwo birimo cyane nta n'abantu tujya tubyumvana gusa nyine abantu bagiraho ikibazo ni abantu baba bagiye babura ababo muri kino gihe cyo kwibuka bikaba byageraho ingaruka